Wapfuye koko. Rero hari ahantu ugiye kwigira. Takibajije kimbuye kumwego. Cyangwa wala takibajije kimbuye kumwego. Cyangwa uzaza umbwire. Rero inzu isigaye ufite muri Kigali njye nyine abagire nk'ibati ibihiye. Wala takibajije kimbuye kumwego. Ariko ntiwayibona. Ntabwo ko papa hageze yatinya no kuyinjiramo wa kintu. Papa ahita avuga ati nzi iki cyo ni. Hahiye koko. Naho niba unyemera sha ufite icyo unyemera. Ariko nshobora nyine wowe ukora ibintu byose ukora. Hahiye Nawe urabizi maze iminsi nyine nk'uwo mwanya ngo widagadure. Imana njye ntabwo. Ari bigaragara y'amahoro nyine tu. Ngo banyure hano. Imana Kiragiye gera y'amahoro sha. Gishaka ikizakora ariko n'ubundi cyarananira. Yena nanjye reka nze nihamagarira icyana nanjye nsigare nkibwira none. Aho tujya mu ngari ariko njye nihamagarira cyane cyane cyatanze. Yawe ngo mu Cyongereza ntukireba ikintu cy'igitera. Nihamagarira icyana kandi njya kwirebera telefone mu nzu. Bibaye byiza n'umunota umwe waba ungezeho kuko ndanagukumbuye cyane. Ntiwanabyumva rwose. Noneho yagiye abakobwa niba barazimiye, niba barapfuye, aho byose ubu nta hantu hari umukobwa ra. Abahungu ujya kurebesha waba umuzi urangije ukuntu umusore utuye muri Umusore umeze ute so? Numye n'umusore ngiye kumukurangisha waba umuzi se? Musaza wawe se ni iki? Uramushaka mu buhe buryo? Nyine nayobye ariko ndakeka yarambwiye muri bice ariko ashobora kuba wenda atuye muri bino bice gusa. Bamwita nde? Bamwita Niyonsenga. Hahiye koko. None se bose afite nyine mu mutwe arakaraze. Nanjye ndumva nta muntu ushobora kuba Niyonsenga. Yego ni Niyonsenga rwose. Uzi ko Niyonsenga tubana? Yego none se bose twari utangiye kunjyana hirya no hino basi mfashe uhangeze. Ushaka mpa kugeza? Yego ngejeje bino bice. Noneho Yego. tugenda nta ribi. Umeze ute? Ni sawa. Uraza kunsura se? Rwose mfashe uhangeze. Ariko se ubundi wowe Niyonsenga, ubu se nta phone usigaye ufite phone? Fone yanzimanye rwose yampamagaye ikaba karazimye nta muntu Ese ubundi yashyizemo. Niyonsenga ushaka uburyo ubundi wabyihoreye. None se ukabona rwose ukabona nyiganiriza. Njyewe rwose mfasha rwose mfasha. Oya, uzi ahantu Niyonsenga ngo waba ni igiyo ngiyo kure. None se bose Ushobora kugerayo ugeze ukarageraho nka saa Ubu uri muzima. Saa tatu zo Kwirukanka none se bose Numva uri bugerayo. ubwo se wari ugiye kundangira n'uwowe none. Nyine niwe ariko atuye kure cyane. Yesu. Numva uri bugerayo ahubwo wowe ubundi. So, n'akagahoma kanjye kazimye mana we. Ihangane. Nose bose nawe ngo atuye muri bino bice ariko nawe uri kunshuka. Oya ni kure mani, ni kure mani, ni kure, ni kure Yaranshutse cyane. se? Ubwo nyine yarakubeshya ariko ni kure. Sinone. Ubundi ngwino ujya no kumwisura Se nawe rero kankubwire bose nawe ugiye kundangira kandi wowe. Oya rwose rwose mubona nicyo kureba kuko muyoberwe ko oya rwose nawe ahubwo nawe ndakwiyamye ubwo ari wowe utangiye ibyo ngibyo. Abakobwa b'iki gihe ibintu mwigize ngakomeza urugendo rwawe ugenda. Ndarukomeza nyine ntuzi ko n'akagama nako. Umva eya umva kankubwire nubwo wana ko nitunze ariko natanywerera. Ngakomeza urugendo rwawe. Ndarukomeza nyine uko mwabaye gusa. Genda komeza Ngo urugendo. tugende suze ujyanye hehe? Komeza urugendo rwawe. Ko gasa gusa. Naje kukureba ahubwo. Akavura kari kari kugwa, niyo mpamvu natinze kukugeraho. Ugeze kuri Rugari ahantu hari agahanda gatambika. Ndi hano kuri Rugari ahantu hari ibigori wagira ngo nibagire. Nkomeze nzamuke, ntarebe cyangwa nzamuke. Naje magusange naje. Sawa. Sawa nari binaje. Ewa, numva ko Kigali nzayibamo, ndagaswe ndaburara nkabwirirwa. Uzi ko ndi i Kigali kandi Yama. Yo. Umuswera ndagaze. None Sha warabuze, ariko ntuherutse no kumpamagara ngo nyihere ku Gikorezo, narashoboye. Polisi singiye hahandi ndacyahaba wacinga. Sigaye uba hehe? Ahantu papa yadusigiye inzu hariya. Hahandi. Ariko ntabwo ari papa wa nyawe. Twakundi nyine nk'umuntu agusigiye inzu nyine muri abazamu, ariko nyine nawe ugaheza nyine warundu. Simbizi. Ugaheza. Aha hantu twarahariri. Ubwo uzi ibikobwa tuharira. Ni iryaguye. Ejo wagenda njye umpamagara nkishyura rero ko nta kintu mba ndi. Tubibeshya ngo nyine ngo ni mu rugo ngo biki n'ibiki, n'ubu ngubu nicyo ngiye kureba. Kirotetsera waruntu. Bya bintu ngo bamarise. Oya, bazabigutsinda, oya bazabigutsinda, ahubwo wowe iyo ndakumva noneho n'izina. Banyereka mu yandi y'ikibura. Banyereka mu kakubwira. Iyo ndabura nimugoroba ko nacyo ibyaha. Nimugoroba ariko njyewe nimugoroba ntabwo njya nkunda kubyina, kuko hari igihe umuntu aza atunguranye nawe avuye nko hanze aje kuharara. Wa mwana mubana se ngiye kumara. Wa mwana mubana se. Ubwo ngira nkakivanga. Wa mwana mubana yagiye. Ahubwo wininze amani, wininze, reka twe tujye kumureba. Njye nawe Karatse ntabwo narimbizwe ko ari bwake, njya muhamagare ese waramfata wi ese niyo wi ese niyo nzi ko mbona wampagaritse ahangaha rwose ngo ni imbere uzi ko ahangaha nahanyuze. Mana yanjye ntacyo reka ngome kuri fone kugira ngo tugende tuvugana nataza no kuyoba. Ninashungurutse hepfo iriya mana we ntabwo rero twe n'ahangaha handi twagiye. Ndaje she. Muri noneho ukuntu noneho narenze noneho utabizi bajyaga bavuga ngo ni Wawe se ni n'ahangaha? Mana we ntabwo nzi ko ari ahangaha. Komera isongera ntabwo wabyumva ko nawe ntabwo barabyibushye noneho ufite abatayi byatanje. Si wowe mbwiye ukuntu none wagiye kujyana hepfo, ntabyo nari si koko twazanye nijoro ahangaha, ntabwo tugende tujya kwitezana no hanze usa atari njyewe, ntabwo gira tugende. Oya rwose ngaho rwose. Umeze neza pe, dore ni hano nyaka. Zose ni izawe. Yes we. Uzi ibiro ufite? Ibiro byinshi wagira ngo uzi ko wari inguru umuvumu yose uri wenyine. Uzi ko noneho wagira ngo wari imvubu uri wenyine kuko ibiro usigaye ufite. Shasha agakoko kabitera. Ntabwo ari iby'umuntu. Twanze twiyorose nibyo numva nawe. Nishoboka se? Numva ushaka nishoboka. Ariko se aya tubanze dushyinge. Dukinga tujye umuntu wamugana Tubanze dukinge tagire umuntu utwinya. Tubanze dukinge koko hano. Gusa noneho tuva noneho nta. Oya barakubyaye ngo nkorere niko bakura. Uraryaho nanjye ndarya. Ariko ubundi uzi guterekera cyangwa ntabyo uzi? Noneho nta kibazo. Birageze hano Kuko nawe noneho ngo biragize. Hano Kuba twazanye mani ntabwo bivuze ko umutereta urumva. Reka nanjye amata. Uhobera ariko uhobera iki? Reka nanjye mubi. Ndetse urahobera wenyine. Ugenda ujye kuragira nkaho waragiraga wa mahero. Buriya marine hari abantu bajya babikinira ngo marine ngo ni mayibone. Ntabwo bivuze marine. Marine ubundi ni umwana wababaje. Oya, ni umwana w'imyanda ahubwo nyine. Muri firigo haba huzuye imodoka zitwara abana ku ishuri n'ibiki. Sibyo ko ntazihari. Umwana ni uko nguko umwana w'imihanda wababaje. Urangiye we arisonga utwana bayizi. Urangiye rero kubera umwana w'umuhanda. None rero uvuye gutereta. Arankunda. Arasa. Arasa ntari keza. Ntacyo mbaye mfite n'agakomo nakaguha. Tujye mu rugo mwana. Korera aha ngaha. Ni ikikwereka nyine ko ngukunda. Nyine uri mwiza ariko nyine uranyemeye. Oya oya oya. Oya ntabwo mwemeye. Ubwo se uzi ko niba haba ari hehe muri Amerika niyo haba ari hehe njye ntabwo n'ibyo abantu bakabibona. Urankatiye. Ndabizi uranyemeye. Oya. Barakukubita ugashyukwa, it's okay. Barakukubita ugashyukwa, it's okay. Ndakafunga nyine. Oya ntabwo mwemeye. Urankatiye. Ndabizi uranyemeye. Oya. Ariko ibyo byose urakoze cyane kuba ubonetse kugira ngo tukore. Kubera iki bagukubise se nangwa babaye? Barakukubita ugashyukwa, it's okay, okay. Hano rero mbana n'igiti. Mbona nubwo uri kundwanya ndagukunda. Bande yitwa nde umwe? Wabitubwira yitwa nde? Tubwira umuntu wiyahuye. Nicyo kigoryi cya mbere kiba ku isi. Ubu ngubu rero nawe ndabona. Bite isoni se nangwa amata. Bite isoni se nangwa amata. Uzayigura iki? Nzayigura ndayifite. Umuntu nkawe wagura bebe. Aha, none. Aha, turashize noneho. Kubera gushyukwa. Ese ko waje konsura urumva wasubirayo ariko Bande ndakubona. Akira. Humura nta kintu uraba sibyo? Yorose n'ubundi. Ubwo se kwambaye siripa? Njye n'ubusanzwe ndi mu rugo. Uri mu rugo? Yego. Nanjye nari mvuye mu rugo ndavuga ati reka Oya none se wava mu rugo ugiye gutereta ukazambaye gutya? Wava mu rugo ugiye gutereta ukazambaye gutya? Uretse Urira nyine. Nduzuri n'ikigoryi. Ushobora guhura n'amabandi agafata abafite nk'urusuti bafite nangwa igiti bakagigucumita mu nda. Simbi sinzi ukuntu ameze ateye utsimbizi. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Niba wankunze se ntabwo naguhamagaye ariko. Ntabwo bufite. Apa. Komeza. Je niba nizanye nkaza kureba. Ntabwo umusega ariko. Kurunyi muzaruhande. Urukundo rwa saro rwo mfite. Rurubitse. Imana ni yaturemye tutazi ariko tukundira wowe. Ugize n'icyo mukunda. Iyo koko yarimwe nande. Urambaza se ndi kuri parike ngenda baze. I'd like to do something for you and to ask you something. Kibaye ikigoryi noneho walahi ndakibaje kimbuye kimwe cyangwa mu cyongereza no kireba ikintu kigitera. Gende urukundo rwanjye rugumane. Uramenye ako kantu ni kabi. Aya ntarwo mfite ahubwo ndama inka data turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibi. Reba nk'ubu ngubu urutugu ruravunitse. Reba ubwo nyikande. Ma inka data turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibi. Genda. Karongorwa ni robo. Yakubwiye ko nshaje wari wambona nsabi. Ariko ufite ibiro. Nta biro mfite. Ariko ubundi ahantu ufite ibiro nuko uhera gutya gutya. Kumanuka ahangaho. Ajye muvuga amagambo muzi. Wonyine ubwo wapima nk'ibiro 100 mwana. Ajye muvuga amagambo muzi. Ibiro 100. Usenge mvemo ibishyimbo none. Ariko sheri uretse umujinya udashira. Oya wimukubita ariko mureke. Ariko ubundi uranyitiranya. Oya mubabarira. Jewe. Ubundi igihugu kidakubitirwa kirora ibisebe. Umva reka ngo karongorwa ni robo. Kuko ari inteshamutwe burase muri azajya we narume. Urundi reka cyo mukundira wowe. Ugize n'icyo mukunda. Genda murangiza urebe ko uramurangiriza iki? Ariko watwikisha icyo bundi wowe. Yorose murundi. Njye ntabwo nzi cyangwa. Wagira ngo n'abazimu bagufasha. Ndamwica. Aho. Umwice nabi kuko njye ndumva mari. Urwe ni robo. Hambero ashobora kubatera umwaka upfa. Genda ahereye mu gitondo nzenguruka kinyereka inyuma. Uhobera ariko uhobera ikisha. Genda ujye kuragira nka waragira kwa mahera. Baruvuna muheto rw'urukaritasi uko baruvuze banza ariko ruramagira rutera umwaka. Muri ba bantu batera umwaka iwabo. Gitondo kugera nimugoroba cyayibura ndayifite. Umuntu nkawe wagura benzi. Ntabwo mfite ahubwo ndabona uri kuntera igihe ugenda. Genda. Niwe ngenda nahanye gusa. Kama nayo we. Imihanda yankanze kuva tuna n'agasa. Dore mu gitondo n'ibyuka nahuye n'ayambwa ngo ni fabo. Genda ujye kuragira nka waragira kwa mahera. Ariko shaka uwo ngomara numva. Tera umwaka arakasaba ntuzanahure nawe. Asi ko numva nawe tumeze nkaho duhuje. Reka se nkubwire. Duhure. Kimbwire ngo kigende bibi nanjye ninze tujyane kiramaho. Nibamara kubonana kinkubite kinyiruka. Sha nawe noneho njyewe ibebi kuva tona zimbonoriza. Mbona ko nitonze ariko natanywerera. Ngako komeza urugendo rwawe. Ndarukomeza nyine. Zimbonoriza. Nawe ndari mwari mwana huye wenda iyo muhora zari bwemeye. Sha ko wahuye nanjye nk'urwanjye. Wahuye nk'urwanjye kandi muje ibibazo musore. Wahuye n'urwanjye se mwana nta wananjye nitwa. Aha nanjye naraburi. No nari nizeye nari ngiye kunyura. Kandi buri jana twese. Arambati buri marine ntabwo nakundana na marine biki. Siyumva sinanjye. Ndabona uri kuntera igihe ugenda. Genda. Noneho n'ikigori gihubwo buri n'ikigori gikunda. Noneho njyewe nahuye n'akabi kazishinga se sha. Kanyakasha we no no. Wanjye arashinga witonde. Kuko nari nashobewe naho ntikanashingaga manje. Nzasubirayo. Ngwino tugende. Umva kamubwire. Mbona ko nitonze ariko natanywerera. Ngako komeza urugendo rwawe. Ndarukomeza nyine ko mwabaye gusa. Ceceka ngiye kuva tondo zimbonoriza. Akusha nta bicu nongera kujya kureba. Hari bikomereza turi kumwe mane tuzasubira. Kananye ni nkata. Kananye ngiye mu miheno. Hari warunyuze hasi kankomeza. Ngiye ngiye mu muheno finda. Sawa. Sawa. Uri kuja kuworeza kuri phone nawe. Ukoringa phone. Nera zarambaza bya.